Hari amasengesho apfuye, hari amasengesho atakagombye kuva mu kanwa kawe agana ku Mana, ngo: "Papa, ndakwinginze, nkuriraho uriya muntu aranyanga." Wowe uzi umuntu uri kurega? Uri kurega umwana kuri se. Wowe uramutse uri umubyeyi ufite abana babiri, umwe akaza kukubwira ngo: "Papa, murumuna wanjye aranyanga," cyangwa se "Musaza wanjye aranyanga, mukureho," wabikora? Nese ko utabikora uri umuntu, ni gute ujya kubwira Imana ngo ikore ibyo ngibyo? "Oh Mana, ndakwinginze rwose, umurimbure naveho." Uzi abantu bajya kubwira Imana ngo ikurimbure, ikuvaneho? Nta muntu mwiza uruta undi. Ushobora kuba uri umumarayika mu buzima bw'umuntu runaka, ariko mu buzima bwa kanaka uriya wundi ukaba uri ikizira. Mureke twige gukundana by'ukuri, mureke dushakanemo ubumuntu, twe gushakanamo ubutungane. Indimu ni urubuto rutaryohera, ariko ntabwo tujya dufata indimu ngo tuzice tujye kuzijugunya. Ntabwo turiranda, tugashaka uburyo twazirya kuko zifite umumaro mu buzima bwacu. Dukora amasalade, amaremonade, byinshi bitandukanye. Kuba utumvikana n'umuntu runaka, kuba mutamaranye neza, kuba mutameranye neza, ntabwo ari igisobanuro cy'uko mutagomba kubana. Ugomba kwiyeranja ukareba ukuntu mubana. Kandi niba wowe ubona uri umuntu mwiza, niba wowe ubona ukiranuka, niba ubona uri umuntu w'Imana, ujye wibuka ko umunyantege nke afatwa ukuboko n'ukomeye, bagakomezanya urugendo. Nta Mana nta buzima, nta Mana ntushobora kubaho uri roho iryoshye. Mureke dushake presence y'Imana mu buzima bwacu, maze tubeho turiho kandi tubere n'abandi ab'umumaro. À méditer, échanger.